Yeah, kamwe ntago yemwe kugira ngo aze agere ku ivuriro areba abarwayi amenye ko baje kwivuza. Nyine yanywe yagacupa nagavura bishaka. Umuntu wasinze rero ntago apfa kumubwira ibyo urwaye ngo abyumve. Akaguha imiti idahuje n'indwara wari urwaye. Abo baturage bo mu kagari ka Rwagihura ku murenge wa Nyanyinyi mu karere ka Gicumbi bavuga ko ngo hari igihe bagana ivuriro rito begerejwe bagasanga umuforomo uri kora amadahari, bakavuga ko akenshi akunze kuba yibereye mu tubari twegeranye n'iryo vuriro ngo akunze kuvamo yasinze akabaha serivisi mbi, ngo hakaba n'igihe yasinze ngo akifungiranamo imbere muri iryo vuriro ngo bahagira bagasanga hafunze bagahita bitahira. Iyo atakanywe uwo muganga aravura pe n'imiti akayitanga rwose, ariko ikibazo cye ni agacupa. Iyo yakanywe ntago yemwe kugira ngo aze agere ku ivuriro areba abarwayi amenye ko baje kwivuza. Turamubona yagasomye. Iyo yagasomye mbese ubwo ngubwo araza yakwinjira nyine, urumva nk'umunzi nyine ntago bari bwongere gusohoka vuba, ubwo ukamenya ko kamutwaye rero ubwo nawe ukagerageza uburyo wagera ku rindi vuriro. Nagiyeyo ndagaruka nagezeho nsanga nta wuriyo. Hari hegetseho ubwo arambwira ngo papa abandi baravuga ngo nabo basanze nabahari, hari abantu batatu ngo basanze nabahari. Ubwo rero nari kubuye ngiye gutaha n'ubundi duhura avuye kwisomera agacupa ke, ubwo nanjye mbese nkabona atari umuntu uri bumvure, ubwo nahise nigendera nigira ahandi. Ntago ari ukubeshya nibyo. Bimeze bite? Nyine yanywe y'agacupa nagavura bishaka. Ubwo nk'iyo yakanyweye arajya wenda nko kukuvura, hari igihe ushobora kumubwira ibyo urwaye. Umuntu wasinze rero ntago apfa kumubwira ibyo urwaye ngo abyumve, akaguha imiti idahuje n'indwara wari urwaye. Ubwo nyine mwamugira inama akabasha kujyanwa wenda avuye nko mu kazi, ntajye ajya kunywa mu mwanya w'akazi. Kuba atanyweye aravura pe, ariko kuba yanyweye hariho gahunda yica. Ntago atuvura nk'uko byari bikwiye kugira ngo atuvure. None se iyo tugiye tugasanga ntawe uhari yagiye kunywa agacupa, ubwo ntabwo tuba turi kuremba cyane. Uwo muforomo witwa Biramahire Gervais ahakana ibivugwa n'abo baturage, akavuga ko asobanukiwe neza amasaha y'akazi n'ayo kunywa. Ubwo rero nanjye ndi kumva ko njye nta kintu kimishinja mukuri rwose kivuga ngo kirebana no kuvuga ngo nishe serivisi y'umuntu kubera kunywa. Isaha kunywa ndayizi, amasaha y'akazi ndayazi. Umuyobozi w'umurenge wa Nyanyinyi Mukashema Christine avuga ko ikibazo ubuyobozi butari bushyizi gusa ngo bugiye kugikurikirana. Nta makuru make yaje ntago nyizi, ariko hari amategeko agenga abakozi kandi n'iryo ngiryo ryo kunywera mu kazi no gusindira mu kazi rirahari ibwiriza ribivugaho. Umuntu asanga ari igihe ari ibyo ari ukuri ni ukugikurikirana, hakorwa icyo amategeko ateganya. Bavuga ko byaba byiza ari uko ngo iri vuriro rihawe abaforomo babiri, wenda ngo umwe igihe adahari akunganirwa n'undi, ndetse n'uwuvugwaho ubusinzi akikosora akajya abaha serivisi neza. Atanazi Umunyarugendo mu karere ka Gicumbi.